umva ko rero noneho nagiye mu ijuru nagiye kumva nagiye kubona mbona wa mugabo araje ni ukuvuga ngo nabonye esanseri imbere yanjye ngiye kubona mbona arakinguye Yesu noneho ntabwo yaje wenyine ngiye kubabwira ijuru nagezemo ngiye kubabwira uburyo narigezemo uru rwambariro rw'abera rero narahageze amakamba yari uruhande rwayo amakanzu ari uruhande rwayo nababwiye ko namaze amasaha 6 mu ijuru aya masaha 6 rero namaze yarambwiye ngo ahangaha ni mu ijuru ariko ntabwo ndakwereka abera bageze mu ijuru aba baburahamu ba Isaka aba nyine ba Enoki aba bose nyine bagiye bakorera Imana neza arambwira ati noneho rero ari uyu mwana w'umukobwa n'umugabo wawe urampuwe ndaceceka marakanya cecetse mbona arasinze hari mu masaha yavuye mu mubiri neza saa 10 za nimugoroba yego hanyuma rero akimara kuva mu mubiri nibwo neza nongeye kubona Imana bundi bushye wowe jewe byagenze uti nagiye kubona rero Nshuti bakunzi ba Iyobokamana TV turabasuje mu izina rya Yesu Kristo ni kwa kundi mumenyere ko tugira gutya tukazana abantu batandukanye maze tukabasha kuganira tugakorana ivuga butumwa mu buryo butandukanye murabona ko twicaranye rero n'uyu mubyeyi no umukozi w'Imana niwe tugiye kuganira no umuntu ufite ubuhamya bukomeye no umuntu Imana yanyujije ahakomeye maze iramukomeza kugira ngo azabone uko aza kugukomeza nawe cyangwa aza gukomeza abandi ni munyemerero dutangire tumusuhuza tumuhereze ikaze kuyobokamana TV mwiriwe neza kandi muraho murakomeye muraho neza amakuru ni meza wawo tubaha ikaze kuyobokamana TV murakoze cyane Imana ibahe umugisha amen muratangirana no kwibwira abantu badukurikiye kugira bamenye ngo tugiye kubana nande muri iri vuga butumwa murakoze cyane Imana ibahe umugisha Mazina yanjye nitwa Venantia Mukakarangwa ariko nzwi ku izina rya Mama Mose niryo abantu benshi bazi cyane ndumubwiriza butumwa bwiza sengera kuri paruwase y'Ibatsinda muri ADPR niho nkorera umurimo w'Imana yego Imana duhana umugisha yego murakomeye se Mama Mose turaho okay reka bari ryo zina natwe tuza gukoresha dore ko nkuko nyine mu bivuga riryo yizwi n'abantu benshi mbere yo kugira ngo dukomeze murabanza mu dushyira imbere y'Imana kugira ngo muyirarike ize kubana natwe muri iki kiganiro yego Mana yacu Mana y'amahoro n'urukundo Mana y'ubwiza no gupfukamirwa turi imbere y'amaso yawe muri aya masaha y'umugoroba nyakubahwa Imana yo mu ijuru turagushimiye haleluya tugushimiye kugira neza tugushimiye kuri urukundo turagushimiye ko waturinze misi yose yatambutse byari biteye ubwoba byari bikomeye ariko Kristo umwami w'abami warahabaye haleluya tugutambye ibitambo byishimwe rero muri aya masaha turakubashye turakwinginze kugira ngo ubane natwe mu izina rya Yesu Kristo uturinde cyane kandi udufashe ubutumwa bwiza bugiye gutambuka abera bose buzabakomeze kandi bazasubizwemo imbaraga urakoze Yesu rakarama turasenze kugira ngo umwanya wose tumara hano utubere umwanya w'umugisha uturinde kandi udushyigikire muri byose ni mu izina rya Yesu Kristo amen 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 ya nikaze cyane rero mama kuyobokamana yego ukudusuhuje Mama Mose reka namwe dutagire tubasuhuza aho muherereye hose nabari mu ntara y'Amajyepfo n'Amajyaruguru iburengerazuba ndetse n'iburasirazuba no mu mujyi wa Kigali ni mu gihugu cy'u Rwanda no mu bindi bihugu by'umugabane wa Afrika ibya hafi ndetse na kure mwese turavuze ngo Imana ikomeze kubagirira neza tukajya ku yindi migabane muri Amerika muri Australia muri Canada ndetse no ku mugabane wa Aziya no ku mugabane w'Iburayi mwese turavuze ngo Imana komeza kunyuza ineza yayo wowe ureba ikiganiro nk'icyo ukabubabaye ukwiye kwizera yuko Imana yatabaye abandi nawe izagutabara naho wishimye rero jya ujyana na Yesu gutabara abandi kuko abajyana nawe nibo bajya bagabana umugisha w'Imana turi kumwe rero n'uyu mubyeyi Mama Mose niwe tugiye kuganira Mama Mose ubundi ni muntu ki reka abari cyo ntangiriraho wenda akorera Imana iki umuhamagaro wo gukorera Imana waje gutekwa Mama Mose murakoze cyane Ngewe rero natangiye gukorera Imana nahamagawe muri 1994 mu gihe cya Jenoside
nibwo natangiye guhamagarwa, hanyuma rero ntangira gukizwa, numva nkunze Imana cyane, ariko natangiye umurimo w'Imana ivugabutumwa muri 99. Yego. Muri 99. Yego. Mama Mose ni umubyeyi, afite abana bangahe? Umurimo w'ivugabutumwa akoramo ibiki? Burya mu ivugabutumwa haba harimo ibintu byinshi bitandukanye, hari abahanuzi, hari abanyamasengesho b'abinginzi, hari nyine abafata Bibiliya bakabwiriza ijambo ry'Imana no mu bundi buryo butandukanye. Mama Mose muri ibyo byiciro byose aherereye hehe? Iyo urebye rero ibyiciro byose mbibonekamo, ariko icyiciro nyamukuru ni ikivugabutumwa. Ni ikivugabutumwa. Yego. Okay. Ni umubyeyi w'abana bangahe Mama Mose? Ngiye rero Mama Mose ndi umubyeyi wabyaye abana 10. Abana 10. Ariko hariho abana 8. Hariho abana 8. Babiri bagiye mu ijuru, ari nabwo butumwa ndi buze kubatambukiriza, ndabaherekeza ndagaruka. Hariho abana 8 ariko babiri baratashye. Babiri mwaherekeje babiri mu ijuru? Yego. Uyu munsi ndavuga ku mwana umwe, ubundi nzavuga utaha. Okay. Tudatinze rero reka twinjire mu buhamya nyirizina. Wamuherekeje gute? Byagenze gute? Yari mwana ki? Wenda nyine twinjize mu buhamya noneho bwawe utuzaniye kwiyobokamana TV. Murakoze cyane. Iyo ngiye rero kuvuga ubutumwa, ndabanza nkavuga Imana, hanyuma namara kuyivuga nkasoma ijambo nahawe, ngahita nkurikizaho ubuhamya. Yego. Yego. Ndavuga cyane Samba Itarumba, ndavuga Inganzamarumbo, ndavuga Rudatetereza abasenza amagambo ageze iwandabaga. Imana ishimwe. Amen. Iyo ni Imana navugaga, Imana iduhana umugisha. Amen. Reka rero tubanze dusome iri jambo ry'Imana Imana yampaye mbere y'ubu buhamya. Ijambo ry'Imana riri muri Zaburi y'Ijana. Haravuze ngo, mwabari mu isi yose mwe muvugirize Uwiteka impundu, mukorere Uwiteka munezerewe, muze mu maso ye muririmba, mumenye yuko Uwiteka ari we Mana. Amen. Imana ishimwe cyane. Kandi Imana ihimbazwe. Iri jambo rero aho ninda cyane gatoya, haravuze ngo mukorere Uwiteka munezerewe. Imana ishimwe. Amen. Iyi Zaburi rero iravuze ngo dukorere Uwiteka tunezerewe. Ni Zaburi Imana yampaye mu gihe nari ndi muri bihe, numva nezerewe Imana cyane. Ni nayo gahunda yo kunezerwa Imana. Imana ishimwe. Amen. Ngiye rero kubaha ubuhamya bwo kuntu nagiye mu ijuru, hanyuma ngiye mu ijuru mara y'amasaha 6, ndangije ndagaruka nza kubisobanurira abantu abera, kuko ari bwo buryo Imana yari yambwiye. Yego. Imana ihimbazwe. Ubwo rero ndatangirira uburyo nabyaye umwana wa 4 w'umukobwa. Nabyaye umwana w'umukobwa wa 4, batatu b'imbere ni abahungu. Umwana wa 4 rero yari umukobwa, urumva nyine namubyaye mukunda cyane. Numvaga mukunze, maze kumubyara rero Yesu we yandushije kumukunda. Ubwo rero nyimara kumubyara amaze amezi 2, nibwo natangiye gusurwa n'Imana. Imana ishimwe. Amen. Ubwo rero mu gihe nari ndyamye nijoro, ndyamye, hanyuma ngiye kumva numva ijwi rirampamagara mu mazina yanjye, nababwiye ko nitwa Venansia Mukakarangwa. Icyo gihe rero ntabwo nahamagawe kuri Mama Mose, ahubwo ijwi ryampamagaye Venansia. Arampamagara, ijwi ryampamagara yambwira ngo Venansia mwana wanjye, ngo kanguka tuvugane. Ubwo nari ndyamanye n'umutware wanjye, mfite n'uwo mwana nyine afite amezi 2. Nkangutse mitambaza umutware, ndamubaza nese ni icyo ushaka kumbwira muri iri joro? Arambwira ati ntabwo nguhamagaye. Ndongera ndasinzira, ndongera numva irindi jwi. Noneho numvise irindi jwi, mpita numva ko ari ijwi ry'Imana rimpamagaye. Rirampamagara yambwira ngo kanguka tuvugane, ni Uwiteka Imana igukunda. Haleluya. Amen. Maze kumva iryo jwi numva ngiye kubona ahantu nari ndyamye, mbona haje umucyo udasanzwe, mbese mbona hahindutse ukundi mu bundi buryo. Numvaga ntari kiri ku isi ifite umunezero udasanzwe. Imana ishimwe. Amen. Hanyuma rero ntangira noneho ryajwe gutega amatwi kugira ngo nyumve neza, numve icyo rishaka kumbwira. Ngiye kubona mbona umucyo imbere yanjye, mbona umugabo munini cyane ahagaze imbere yanjye, yitwikira igishura cy'umweru, ntabwo nabonye mu maso ye, ariko yarambwiye ngo ni Uwiteka Imana yawe ishaka kuvugana nawe. Imana ishimwe. Hanyuma rero arambwira ati rero nje kugusura,
ndavuga nti nta kibazo, ni karibu. Dutangira kugirana ikiganiro. Imana ishimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Ubundi ubu butumwa ni ubutumwa Imana yampaye, ni ubutumwa buvuga ngo ijuru ririho. Ijuru ririho ntabwo ari ijuru ry'amagambo, ahubwo ni ijuru ririho, kuko narigezemo ari bwo butumwa ngiye kubagezaho. Imana yarambwiye ngo haguruka ugende umbwirira abantu ko hariho ijuru, abaririmbyi bajya baririmba, abakozi b'Imana bagenda bavuga, ahubwo barivuge neza barizi, basobanukirwe ko ijuru rihari, bamenye amakamba n'amakanzu y'abera ko ayo makanzu ahari. Hanyuma rero arambwira ngo abantu benshi bagenda bamamaza yuko bagiye ikuzimu. Yesu arambwira ngo uzabwire abantu ko ijuru naryo rihari. Imana ishimwe. Nubwo butumwa rero naje gukwiza ku isi yose, abantu bose bazumva buno butumwa, ndagira ngo bamenye yuko, ndagira ngo bazamenye yuko hariho ijuru. Yego. Kuko narabyiboneye, niyo makuru mbazaniye. Yego. Imana ishimwe. Yes. Byagenze gute rero wagiye mu ijuru marayo amasaha 6 gute, wabonye yiki, wagarukiye he, mwaganiriye iki nabaho, wagarutse kubwira abatuye mu isi iki? Yego, ndacyakomeza rero. Ndeka mbanze mbabwira uburyo nagiye kugerayo, inzira byaciyemo. Buri Imana igushaka igucisha mu bintu bikomeye. Niko bimeze. Haleluya. Amen. Ntabwo Imana izangu uhita iguterura gusa ngo igutume, ahubwo irabanza ikagucisha mu bikomeye. Yaraje rero, Yesu arambwira ati ndashaka kugira nawe ikiganiro, kandi ndashaka gucyura umugeni hano. Numva ngize ubwoba bwinshi. Ukiri mu isi? Nkiri mu isi. Ukiri mu mubiri? Nkiri mu mubiri, ndyamye. Ndavuga ni none se umugeni ni jyewe? Arambwira ngo ndaguhitishamo. Arongera arigendera, agaruka ku ituru ya kabiri. Arambwira ngo sange wabitekerejeho. Buriya ntabwo Yesu ajya ahubuka, abanza kuguha gutekereza neza. Noneho aragaruka, nakomeje kuba amaso sinongeye gusinzira. Arambwira ati noneho rero ikintu kinzanye ari umugabo wawe, ari n'umwana wawe, ndashaka gutwara umuntu umwe muri abo. Nabitekerejeho, numva ngize ikibazo gikomeye. Umugabo wanjye ndamukunda cyane. Haleluya. Amen. Numvaga kugira ngo ntange umugabo wanjye ntazongera kumubona. Numva ni ibintu bikomeye. Hanyuma rero arambwira ati noneho rero ari uyu mwana w'umukobwa n'umugabo wawe urampuwe. Ndaceceka, marakanya cecetse. Arambwira ati mpa igisubizo. Arambwira ati kandi numara kumpa uwo wumva ugiye kumpa, tuzagirana amabanga akomeye. Yego. Kandi nzagukunda cyane, nzakugeza ahakomeye, nzagukoresha, mbese nzagukoresha iby'ubutwari. Numvise rero ayo magambo ndanezerwa. Ndatekereza ndavuga nti reka ntanga umwana. Yego. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Ubwo rero nibwo nyine namubwiye nti ndaguha uyu mwana w'umukobwa. Maze rero arangije aravuga ati yego ndagiye. Arambwira ati uburere iki kiganiro tugiranye ni ibanga ryanjye nawe. Imana ishimwe. Amen. Yahise yigendera. Amaze kugenda numva ntangiye kugira ubwoba bwinshi, numva ntangiye gutekereza, ariko sinongeye gusinzira. Ako kanya rero narabyutse ndicara ndasenga, ndavuga ngo Yesu ibyo wagambiriye kunkorera ni byiza si bibi. Imana ishimwe. Amen. Ubwo rero narakomeje ndaryama buracya. Yego. Nyine ubwo bisoza gutyo. Hashize amezi 4 arongera agaruka kusura. Araza arambwira ati witegure rero kuko igihe kigiye kugera kugira ngo ntware umugeni nagusezeranije kugira ngo nzagirane ubucuti nawe. Hashize igihe kingana iki? Hari hashize amezi 4. Amezi 4 yego. Wa mwana ariko wa mwana waramumwemereye. Ariko ataramutwara. Ataramutwara yego. Umwana yari ahari, yari umwana mwiza cyane. Nuko nibagiye kuzana iyo foto, ufite amafoto ye yatashye. Ariko yari umwana mwiza cyane. Buriya Yesu ntago ajya yihangika. Niko bimeze. Nawe atwara ibintu byiza. Yego. Hanyuma rero ubwo nyine ngiye nari naramaze kwiyakira nzi neza kubwo uwo mwana mufite ariko ari uwa Yesu. Yego. Ariko kuva icyo gihe natangiye kugira imbaraga nyinshi. Ntangira kujya njya gukorera Imana, ariko numva afite izindi imbaraga, numvaga ndi mwisi ariko ntahari. Natangiye kujya ngenda nkomonekana n'Imana cyane. Hashize iminsi rero, ku munsi agize amezi 4 n'igice. Noneho ndwaza umwana wanjye wa 3 ahubuka ku mukingo aravunika. Amaze kuvunika njya kwa muganga sashika mu bitaro. Noneho ngiye muri ibyo bitaro numva ko uwo mwana ari uzataha Imana nyine ari wigiye gutwara. Yesu asanga yo nanone ndaho mu bitaro. Arambwira ati ntabwo uyu nguyu ari we nakwatse, ahubwo yagiye gukira wowe utahe. Haleluya. Amen. Yesu rero ntabwo ajya yitiranya amazina y'abantu. Turataha rero tugera mu rugo,
tugeze mu rugo wa mwana bamushyiraho sima atangira